Inama y'umunsi y'abashakanye, uko wahashya urwango mu gushyingiranwa kwawe. Ikibazo gikomeye ushobora guhura nacyo mu gushyingiranwa ni ukumenya yuko umwe muri mwe yanga undi. Iki ngiki ni ikintu kikubera kibi cyane, kandi kubyumva ntabwo ari ikintu cyoroshye. Gusa ariko humura, ntabwo bivuze ko udashobora kubitsinda. Reka ubundi tubanze twibaze tuti, urwango mu bashakanye ruzamuka rute? Ahubwo se ni iki mu by'ukuri? Urwango rushobora buri gihe kuzamuka iyo umwe mu bashakanye abizi cyangwa se atabizi afashe bugwate mugenzi we, agatangira gukora imico mibi. Mwarabyaye najye ashaka umwanya wo kubona abana, akirengagiza inshingano z'urugo zose, akananirwa kwita ku minsi mikuru y'uwo bashakanye. Ibi ngibi byose ni imwe mu bintu wahera uvuga yuko mwashakanye atagukunda, cyangwa se nanone yuko hazamutse urwango hagati yanyu. Ariko rero kuko nta kibi nanone abakwifuriza, ni byiza no kumenya yuko ibi ngibi rwose ushobora kubirwanya kandi ukabitsinda. Uyu munsi tugiye gusangira uko wabasha guhashya urwango rwavutse hagati yanyu kandi ku mpande zose. Bwa mbere reka duhere ku muntu wanze uwo bashakanye. Niba waranze uwo mwashakanye, amahirwe ahari nuko umaze igihe warishyizemo ibitekerezo bibi. Ikindi kandi nuko mwashakanye barananiwe kwatura ndetse no kuvuga ikintu kimubabaje ngo abishyire hanze. Ku rundi ruhande rero ushobora no kuba ugenda ukimarira igihe kinini hanze, cyangwa se nanone ukaba ushobora kubanga uwo mwashakanye kuko bwo ari gukora ibyo bintu ku rundi ruhande. Niba rero uyu muntu ugomba kumenya yuko ugomba kwandika buri kintu cyose utekereza. Impamvu ni uko inyandiko ishobora kugufasha gusobanura ibintu byose mu gihe cy'uburakari, kandi ikaba ishobora no kugufasha kumenya uko wakwitwara. Binyuze mu nyandiko, bitekerezeho neza kugira ngo umenye intandaro ya kino kibazo. Ese haba hari ikintu cyabaye kera ukaba ukikibitse imyaka myinshi kandi cyaraguteye urwango rukomeye mu mubano wanyu? Ibaza uti, ese waba waramenye intandaro y'urwo rwango rwawe? Kwibaza bino bibazo bikaba bishobora kugufasha kugera ku gisubizo byanze bikunze. Hari inzira nyinshi zagufasha gukemura ikibazo cy'urwango, aho ushobora guha mwashakanye igisubizo cy'ukuri kandi cyane bafasha cyane mwembi. Zirikana yuko rero niwo mwashakanye ashaka gukoresha ikiruhuko wenda akakimarana n'umuryango we, utagomba kumusaba kureka kujyayo, ahubwo tegereza umwanya wawe nugera uzamusabe yuko mu gihe cyose muzamuri kumwe azazirikana yuko umwanya waguhaye nawe ari uwawe. Ni ngombwa kwandika yuko ukeneye impinduka nziza, kandi uzabona ibintu bigenda biza buhoro buhoro mu gihe cyose uzanashyiramo kwihangana. Imico myiza ndetse no kwiga ku bintu ni ingenzi mu buzima bwanyu. Hanyuma rero ku muntu wa kabiri, ni wo mwashakanye ubona neza yuko asigaye akwanga. Ni wo mwashakanye akwanga, ugomba kubibona mu ntangiriro. Ushobora kuba rwose warabibonye mu ntangiriro kandi bikanakugora. Gusa ariko vuba cyangwa se nyuma uzabona yuko bitazaguha amahoro namba. Niba uzi neza yuko uwo mwashakanye akwanga buriya byanze bikunze hari impamvu runaka ibitera. None rero gerageza gushaka impamvu ibitera. Ushobora kudahita umenya impamvu none aha ngaha, ariko bizagusaba yuko nawe wigenzura. Egera uwo mwashakanye umwitayeho, umaze niba hari ikintu wamukoreye cyaba cyaramubabaje. Bishobora kuzakugora cyane kumva igisubizo, ariko uzagerageze kwakira igisubizo cyose azaguha. Ntuzigere wihagararaho, ahubwo uzamutega amatwi kandi rwose umwereke yuko wamwumvise. Numara kumenya icyateye uwo mwashakanye urwango, nicyo gihe kugira ngo ukosore. Bizaba bigoye ariko humura, bizagenda bishoboka cyane. None se n'uwo mwashakanye mwigeze guhura n'ikibazo cy'urwango? Niba cyaraje mukaba mwaranabashije kugikemura, mwakoresheje irihe banga? Twiteguye cyane kukumva mu gice cyacu cy'ibitekerezo Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka NIMI. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho nyinshi se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga teolojiya, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri kino kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri ryiza rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies. Ubu ngubu akaba ari uburyo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, iguha amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Uzanasanga kandi Christian Counseling, zikaba ari inama za Gikristo zizagufasha mu buzima bwawe kandi zigagukomereza umutima. Gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo wa#NIMI-BibleInstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 655 Wanatwandikira kandi kuri nemevangelism@yahoo.com. Tuzishimira gusangira nawe ijambo ry'Imana.